Parce que ces gens sont innocents, ils sont manipulés par les politiciens. Pour eux, ce sont des petits paysans, ils sont innocents. Il faut les politiser, les ramener à la raison. Il ne faut pas tuer quelqu'un parce qu'il est de telle ethnie ou de telle autre. Il faudrait dire que toutes les ethnies doivent cohabiter au Rwandais, que nous sommes après tout tous des Rwandais. Qu'est-ce qui distribuait les armes? Le bourgmestre Senkware de la commune de Kayanza, le bourgmestre Gatete de la commune de Murambe et le colonel Rwaga Filita. On vous disait à quoi devaient servir les armes? Ces armes devaient tuer tous ceux qui étaient pour le FPR. Il n'y a que des Tutsis qui ont été tués? Non. Vous aviez la liste des gens à tuer, comment est-ce que vous saviez qui devait être tué? Tout dépendait des zones visées. Il y avait chaque fois un responsable dans la zone qui donnait la liste de ceux qui devaient être tués. Et qu'est-ce que vous pensez maintenant de ce que vous avez fait? Nous pensons que nous avons fait mal et qu'on nous a roulés. On ne connaissait pas la situation. Que pensez-vous du FPR maintenant? Nous pensons que le FPR devrait prendre le pouvoir au Rwanda parce qu'il pourrait sauver beaucoup de gens. Comme nous avons été sauvés, ils peuvent sauver le pays. Et la population, elle ne veut pas se venger sur eux? Ah non. On essaie de les mettre un peu à côté. Et quand ils vont, la population aussi, il y a des cadres politiques qui vont dans la population, qui vont dans les camps de réfugiés, qui enseignent la population à ne pas se venger. S'il y avait à se venger, les militaires devaient le faire premièrement, parce que tous ces militaires que vous voyez, ils ont perdu leurs parents ici. Leurs parents ont été tués par ces gens que vous voyez, mais ils ne se vengent pas. Ils ont compris la politique des FPR. Bamwe imodoka zikabagonga yirukanye isenene
kumatara yo kumuhanda siya sene niyo bamaze kuzifata bakazishyira mu kintu mu container uzicyo zikora muzabikurikirane murebe ziraryana muzakurikirane murebe iyo zamaze gufashwa gufatwa zashyizwa ahantu muzishyira mu biki mu bicuma burya ziraryana burya bivuze ngo nta kintu cy'igicucu nk'isenene kubera ko aho bazikize ziraho ziryana ntabwo zibuka ko hari uzitegereje kuzikaranga zose hamwe akazishyira zahoze ziryana hagati yazo zitazi ngo ziri bujye ahantu hamwe uri buzirye azitegereje ariko zabanje kuryana abantu rero abanyarwanda ntituzabe nk'isenene ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi tv musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi tv isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha mwongeye kwirirwa mwese banyagicumbi bantu ba rubaya gishambashayo n'ahandi nishimiye ko twagiriye hano uyu munsi twibuka ku nshuro ya 21 kwibohoza kw'igihugu cyacu kwibohora mwagizemo uruhare ubwo ndaza kubigarukaho ariko reka mbanze mpere no ku bayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu ba ofisiye namwe basirikare b'ingabo z'u Rwanda abahagarariye ibihugu byabo n'imiryango mpuzamahanga hano mu Rwanda hari n'abashyitsi baje kwifatanya natwe baturutse kure hirya no hino mu bihugu bavuye mu bihugu by'inshuti nabo ubwabo bakaba baje nk'inshuti z'igihugu cyacu banyarwanda banyarwandakazi rero mbifurije umunsi mwiza uyu munsi kuba twaje kuwizihiriza hano bifite agaciro kabyo bifite amateka ari meya ari minisitiri w'ingabo bamaze kubitubwira Gicumbi yaraducumbikiye yacumbikiye kwibohora abari ku rugamba rwo kwibohora abari ku rugamba bari bafite intwaro
kwa ya dufite intwaro ariko abanyagicumbi baraturinze baturinda dufite intwaro ni misozi yose mureba na yaraturindaga kwaji muri ibi bibaya byo muri gicumbi imisozi n'abaturage biraturinda tubona neza uko turwana urugamba n'umuturage mukanya yaramaze kubitubwira uzi amateka y'urwo rugamba rwo kwibohora n'ukuntu aka karere ka gicumbi n'aha turi yaje kujya muri ayo mateka bamwe natwe muri twe aho twahoze dutuye ntabwo ari kure ni hirya hariya mukona bamwe mugomba kuba mubizi cyangwa mubyibuka bari hano ni hafi aha ngaha kahabaye igihe kitari gito muraturinda muratugaburira mudufasha kurwana urugamba kuba turi hano rero ntabwo ari binini cyane ntabwo twabitura bihagije ariko ni uburyo bwo kubitura twaje hano ngo twizihirize hano uyu munsi mu buryo bwo kubibuka nubwo uko twabibuka kose kutaba guhagije ntabwo kwaba guhagije ugereranije n'ukuntu abantu bitanze hano turi no muri gicumbi hose nibyo byatuma mvuga ko ibyo ari byo byose abanyarwanda bitanze kuko kwibohora nabo birabareba ni ibyabo ni bya buri wese ntabwo kwibohora kw'abantu ari ibintu by'umuntu umwe ntabwo ari ibintu by'abantu bamwe ibintu bya buri wese n'inyungu zo kwibohora zikwiye kugera kuri buri wese ntabwo ari iby'abantu bamwe ntabwo ari iby'umuntu umwe si byo turumvikana ab'inyuma hariya muranyumva ndashaka ko twumvikana abantu rero baritanze batanga ibyo bari bafite byose kugira ngo tugere ku kwibohora bamwe barabizira nk'abo tumaze kubwirwa abandi barakomereka abandi barasenyerwa kubera ko kwibohora akenshi nicyo bisaba abantu barabivunikira ntabwo bipfa kuza gusa ntabwo bihabwa n'umuntu wundi bidashingiye kuri wowe
ndetse muri ibyo byo kwibohora n'ibyo mwatanze dufatanyije n'abaturanyi no mu baturanyi ba Uganda abaturage baturiye ku mupaka baturiye umupaka hari benshi bafashije hari na benshi batakaje byabo muri iminsi ishize nasomaga mu binyamakuru abayobozi umuyobozi wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni avuga iby'ayo mateka yo ku mupaka n'iby'abantu batakaje nibyo nagira ngo mvuge ko ari byo ngere n'ikintu gito mbivugaho kubera ko usibye kwiyubaka twebwe ubwacu n'abandi bakuriye umupaka baba barafashije nabo turabibuka abo baturage bo ku mpaka ndetse ntabwo tubibutse ubu ngubu gusa aho bivugiwe dusanzwe tubibuka hashize imyaka tubibuka kandi tuzakomeza hariho abo twagiye dufasha kubasanira amago yabo yasenyutse hari abo twagiye dufasha tubaha inka nk'izo tubaha nk'izo meya yahoze avuga hari abo twagiye duha ibintu bitandukanye nahoze ndeba ku rutonde rw'ibyakozwe abafashijwe byageze nko kuri 250,000 ntabwo bihagije nabo nk'uko tutabona ikiguzi icyo twakwishyura ibyo mwaduhaye mwikorera mwebwe nk'abanyarwanda ni nk'uko tutabona uko twakwishyura bihagije abadufashije ari abibegereye umupaka ari n'abandi abaribo bose ariko umutima wacu urashima umutima urashima ubushake burahari uburyo nibwo budahagije ariko turabushaka tuzahora dushaka uburyo ibyo twifuza tukigeraho tuzakomeza rero ndetse hari n'umuturage wo muri Uganda nawe nabyo nayibonye ntyo mu binyamakuru bavuga ikibazo afite cy'uburwayi ko atakiva mu nzu kandi inzu ye twarayikoresheje twajyaga tunyura ku mipaka twambuka urujya n'uruza niko twakoraga muri ibyo bihe no kujya hanze mu mahanga yandi twakoreshaga iyi mipaka tukanyura muri Uganda tukajya n'i Burayi n'ahandi abo baraducumbikiraga aho tubimenyeye uwo muturage twaramuzanye ngira ngo ndaza kugira amahirwe yo kumubona
ari hano agomba kuba ari hano niko nkeka ubwo usibye kumuvuza nibindi tuzamufashisha nagira ngo nze ndaza kubona umwanya mushimire akenshi ushimiye umwe abahagarariye abandi benshi aho udashobora kugera kuri buri wese reka ngaruke rero ku by'uyu munsi nibyo navugaga dushima ushima harimo nibyo nanone umuturage yavuze byo gutinyuka kwibohora ni ugutinyuka gutinyuka ukavugisha ukuri ukakubwira uwo ari we wese ukeneye kumva uko kuri uyu munsi wo kuyobohora ufatanye n'undi munsi ubwigenge independence twabonye uko byitwa nahoze nsoma nabwo ndamenye ukuri kwabyo neza uko ntibirangiraho n'ubwo bavuga ngo nige bigenewe nabibonye bwa mbere nabibonye mu makuru abatwoherereza ubutumwa bifatanya natwe kuri uyu munsi no ku munsi w'ubwigenge mu batwohereje ubutumwa bo hanze bihugu byo hanze bikomeye aruwanditse twifuriza umunsi mwiza barangiza bavuga ngo twizeye ko u Rwanda ruzakomeza amajyambere no kujya rwubahiriza uburenganzira bw'abanyarwanda mbisoma mu makuru ibaraho sindayibona ariko ningeraho nzayisubiza ariko nagira ngo mbanze nyisubize itaranangeraho uko nayisubiza kwa mbere mu magambo make navugira ngo ubundi se ubundi byagenda gute ariko icya kabiri nasubiza ni ukuvuga ngo ariko se ari ubwo bwigenge ari uko kwibohora ababikoze abakoze kwibohora cyangwa ababonye ubwo bwigenge nibo batazi icyo bagomba kubikoresha ubu ndi umuntu wibutswa hari umuntu ndeba akansangamo ko nkwiye kwibutswa ibyo nkwiriye gukorera abaturage b'u Rwanda nk'umuyobozi wabo bijyanye no kwibohora hari uwanyibutsa icyo ubwigenge buvuze ariko impamvu irahari wenda kwabo babatekereza impamvu nuko uwaguhaye ubwigenge yabutanze mu magambo aguha igice ikindi aragisigarana
Ibyo kwibohora abantu bibohora gikize ko twibohoraga ubuyobozi bubi imigirire mibi turwana nabo bashyigikiye abayoboraga u Rwanda n'ababicaga abanyarwanda umbwira ngo nibuke amajyambere n'uburenganzira bw'abanyarwanda niwe wabuzaga abanyarwanda iyi ntambara yo kwibohora ijya kubaho niwe wari ushyigikiye abishe abahekuye u Rwanda bamwe n'ubu bakibashyigikiye nubu abishe abanyarwanda abakoze genocide hano mu Rwanda baracyabunze ahantu bashyigikiwe n'abari babashyigikiye na mbere hose ubwigenge rero no kwibohora dushaka no gutinyuka gutinyuka tukabwira uwo ari we wese ngo kwibohora ibyacu tubifitiye uburenganzira tubifitiye ubushake tubifitiye kubyumva nta muntu uwo ari we wese ushobora kudukunda kurusha uko twikunda abantu baradufasha badutera inkunga turashima tugira inshuti turabana ariko ibyo ntawe byambura agaciro ke Habe bikuye kwambura agaciro ke Kwibohora kwa mbere ni ukwibohora agasuzuguro ni ukwibohora agaciro Ubwo reba abantu barwanya intambara bagatakaza ubuzima bagakomereka bagapfusha imiryango bagatakaza buri kintu cyose ubwicanyi bukaba bugashyigikirwa intambara yarangira ntiyabeho kwihorera bifite ishingiro biri muri twe biri mu muco wacu biri mu kumenya gutandukanya ikibi n'icyiza ntabwo dukeneye uturandata ntabwo dukeneye utumurikira ngo twereke inzira tunyuramo yo kwiha agaciro turayizi tuzayishakira twarabiharaniye twarabipfiriye nta n'umwe ufite uburenganzira bwo kutuzana agasuzuguro nta n'umwe mukwiye guha amatwi uzana agasuzuguro hano u Rwanda ntabwo ari umurima watijwe abandi ngo bawuhingemo
ntabwo ariko bimeze niko abanyarwanda mukwiriye kubyumva niko dukwiriye kubyumva twese igihe cyaziriya ntambara z'amasasu cyarashize igihe cy'ubwicanyi abanyarwanda bica abandi bafashijwe n'abandi bo hanze byarashize ubu intambara iriho dukwiriye kwibandaho ni intambara yo kwiha agaciro ni intambara yo kwiha agaciro duha abana bacu amashuri bakiga ni intambara yo kwiha agaciro duha abanyarwanda ubuzima tukabaha amavuriro tukabaho kwivuriza abanyarwanda abana abagore buri wese ntakomeze kwishwa n'indwara zitakica abantu ahandi hari hose kwiha agaciro twigaburira iyi misozi tukayihinga tukayitera amashyamba tukarinda ubutaka tukorora tukigaburira ibisigaye tukajyana ku masoko tukubaka imihanda tukubaka intindo tukubaka kuko dufite muri twe hari ibice tutarageraho ariko dufite byinshi muri twe dushobora gukoresha kugira ngo ibyo bindi tubigereho si byo banyagicumbi banyarwanda muri hano iyo niyo ntambara imiyoborere myiza aho abayobozi bumva abaturage bagakorera abaturage bagakorana nabo aho ruswa n'ibindi bibi bimunga ubuzima bw'abantu tukabica burundu ruswa corruption ntabwo ari inyarwanda ntabwo ari inyafurika ibyo nitubirwanya ibindi byose bizisobanura bizaduha agaciro tudahora tugomba gusobanura buri munsi bizaduha kwibohora tudahora dusobanura buri munsi tudahora dukesha undi uwo ari we wese buri munsi ku buryo uwagufashije mu gitondo agaruka nimugoroba akabikwishyuza mu bundi buryo uwagutije ipataro yo kwambara mu gitondo akaza kumugoroba akakubwira ngo ari ku ipataro yanjye ko wayisize icyondo ku buryo akubwira ko agiye no kuyisubirana tugomba guharanira kwiyambika kugira ngo iyo ngyuro iveho ya buri munsi yo kubwira ngo naguhaye ipataro yanjye none wowe kuyambaye nabi cyangwa ko yahinamiranye ibyo tugomba kugira inzira ibivamo niko kwibohora kwibohora bindi by'amasasu by'intambara twarwanye byahitanye abantu ibyo ni amateka twashingiyeho amasomo menshi twavanyemo ariko ibisigaye tugomba guharanira n'ibyo bikajya muri buri munyarwanda wese akamenya ko afite uruhare akamenya ko agomba kugira inyungu muri byo tugafatanya
tukava muri ya politike yinda abantu bazi yo mu mateka yarobanuraga abanyarwanda kabwira umuntu yuko ari umututsi yari umuhutu yari umutwa ndetse ntibigarukiraho akagura ko ibyo ntibinahagije ntabwo mutandukanye gusa ahubwo mugomba no kwicana oh abandi bati ahubwo batinze kubitubwira nabo akaba ari uko babigenza nyine nshira abantu umugani umugani w'isenene murawuzi isenene ujyona abantu bafata isenene biruka nka mu mihanda ahantu hose bafata isenene bamwe imodoka zikabagonga yirukanye isenene ku matara yo ku muhanda ziriya senene iyo bamaze kuzifata bakazishyira mu kintu mu container uzicyo zikora muzabikurikirane murebe ziraryana muzakurikirane murebe iyo zamaze gufashwa gufatwa zashyizwe ahantu muzishyira mu biki mu bicuma burya ziraryana burya bivuze ngo nta kintu cy'igicucu nk'isenene kubera ko aho bazishyize ziraho ziryana ntabwo zibuka ko hari uzitegereje kuzikaranga zose hamwe akazishyira zahoze ziryana hagati yazo zitazi ngo ziri bujye ahantu hamwe uri buzirye azitegereje ariko zabanje kuryana abantu rero abanyarwanda ntituzabe nk'isenene ntimukabe nk'isenene kuryana kandi hari ubategereje uri bo bagaragure uko bagaragura murabyumva ntabwo twaba nk'isenene turi abantu biyubaka biyubaha biha agaciro niko bikwiriye nta kundi nibyo bivamo na bwa burakari bwo kubwira umuntu uwo ari we wese wowe genda ucunge ibyawe wiza kucungira ibyanjye wiza kumbwira uko ncunga ibyanjye Yesu ubona ko abantu barwanye izo ntambara zose bagakomereka bagahagarika ubwicanyi bakabuza abantu kwihorera bakubaka igihugu barangiza bakaba abantu bari aho babereyeho ngo kutubahiriza ibiremwa by'umuntu biremwa by'umuntu se ni ibihe birenze ibyanjye nanjye ngomba kubahiriza muntu nibo baremye ibyo biremwa by'umuntu ze nabo ni ibiremwa nkanjye twese abu Rwanda Afrika Europe America Asia everywhere twese turi ibiremwa ntawaremye undi icyo twakora ni ukubahana ni uguhana agaciro ni ugufatanya ugakorera hamwe muzi ibisigaye biriho by'iterabwoba ahantu hose aha ntabwo birahagera nizere ko bitazahagera isi yose yayogojwe n'ibikorwa by'iterabwoba abantu bica abandi gusa
abantu bakituritsa bagahitana abantu bagahitana impinja bagahitana kwisi yose bagakora bitakorwa hose nta gihugu bitageramo aho kugira ngo abantu bafatanye turwanye ibyo ngibyo bitera ubuzima kuba nabi mu iterabwoba barangiza bagahindukirira abandi nabo bagatangira kubatera ubwoba aho kugira ngo dufatanye turwanye iterabwoba wowe uraza ku ntera y'iterabwoba iyi si tubamo natwe turayizi kuko nababwiye twese turi biremwa niko abanyarwanda mukwiriye kwibona ko muri ibiremwa nk'abandi nk'abo birirwa babazana iterabwoba kwibohora ni ukwanga iterabwoba ntabwo nzana iterabwoba ndaryanga nta nubwo wangira umuntu w'iterabwoba kuko ntabwo ari yo kamere yacu ntabwo ari wo muco wacu ntabwo ari yo politike yacu politike yacu ni iyo kwiyubaha ni iyo kwiha agaciro ni iyo guhana agaciro buri wese aka gahundi buri wese afite icyo atanga buri wese afite icyo abona uko niko kwibohora uko numva niko ukwiriye kumera bantu ba gishambashaye rero ba rubaya ba gicumbi ubwo ndabwiriramo n'abandi mu gihugu hose ibyo navugiraga ha ndabwira buri wese ariko ndahera kuri mwe muri hano ngo inzira turimo aho tugeze naho tuva nibyo bituranga muri uko kwibohora duhereye kuri twebwe ubwacu kuri buri wese nta nubwo twakwibohora birumvikana ntabwo tuzakora ibidakorwa bibi ngo tujyeho tuvuge ngo abantu bigira icyo bavuga ngo twikorere ibyacu iyo byageze ku gukora ibibi ntabwo biba bikiri ibyawe wenyine kubera ko bigira ingaruka ku bandi wavuga rero avuga ko hari ikintu cyabaye kibi ibyo twakiganira tukacyumvikanaho ukanyumvisha ukuntu ari kibi kigakosorwa ariko ntabwo watangira wumva ko nanjye n'abandi ari inkozi z'ibibi gusa badashobora kugira ikintu bikorera ntabwo ari byo buri wese agira inenge abo umuntu yaba abantu byaba igihugu inenge yanjye rero y'igihugu cyanjye inenge yacu dukwiye kuyishaka tukayimenya tukayikosora ariko iyo utegereje ko undi muntu azaza kugukosorera inenge yawe kuguhanaguraho inenge ufite icyo bivamo ntabwo akosora inenge ufite ntayikuraho ahubwo akuzanira inenge ye akayigereka hejuru y'iyawe ubwo ugatahira inenge ebyiri wari ufite imwe wa wundi wakagumana yayindi ye nta nenge yindi ya kabiri dushaka ituruka ahandi
inenge twaba dufite ni yacu turashaka ko twayikosora numfasha kuyikosora utazana ho inenge yawe tuzafatanya banya gicumbi reka no gutinda cyane mbabwire ko inshuro ya 21 yo kwibohora twayizanye hano kubera impamvu nasobanuye byari kubaha agaciro nk'uko mwakahaye kwibohora byari kubibutsa no kubakangurira ibikorwa dukwiriye kuba dufatanya twese kugira ngo dukomeze inzira yo kwitera imbere twumva ntawe dusiganya ubwacu hagati yacu tudasigana hanyuma tukabona uko dukomeza guhangana n'ibyo tugomba guhangana nabyo ari biri hano mu gihugu ari n'ibiri turuka hanze ariko nk'uko twabibwiwe kwibohora no gutinyuka no gutinyuka ugahangana no gutinyuka ugahanganira ukuri ukuri kwawe n'ukuri kw'abanyarwanda mugira amahoro y'Imana.